reka nguhikaze I Rwanda aho ubutinganyi ibwemewe idarapo n'ibirango bikamanikwa ni BM1 TV nge ndigira ituze yiva reka nguhikaze kuri BM1 TV by'umwihariko muri ino nkuru yacu uyu no munsi ese mu Rwanda ubutinganyi noneho bwaba bwemewe byeruye cyangwa se bwaba bwamaze kuba bushyirwaho umukono kugira ngo bukorwe mu mudendezo ese ubundi hari uwigeze abuhakana nibyo bikomeje kuba bivugwa kuri uyu munsi reka ngwikaze rero mu nkuru y'uno munsi kuwa gatatu ahagana mu masaha ya saa sita n'iminota 45 nibwo kuri urubuga rwa Twitter witwa urindi wiyemera uzwi cyangwa se nka Kemnike yagize ati ngayo nguko umwuka abasobanurire ibiri kujya mbere ni amafoto atatu yaramaze kuba ashyiraho aho ari amafoto atatu yiganjemo ibirango ibirango birimo amadarapo ndetse n'amagambo kabisa ashimangira ubutinganyi mu Rwanda akimara kubipostinga hari benshi bahise batanga comments cyangwa se base bavuga uko babyumva ni nabo tuza kuba tugarukaho cyane kuri uyu munsi ariko icyo nakubwira cyo ni amafoto bigaragara ko rwose ari ayo mu Rwanda cyane ko hari ni foto iri kutindwaho ko yaba ari yo kuri Marriott Kigali aha bahamanitse idarapo ry'abatinganyi muri rusange si ngutindira ngusobanurira ubutinganyi ibyo ari byo ariko nyine ni kwa kundi habaho abaryamana bahuje igitsina bakunze kwifashisha amabara y'umukororombya ari nayo agize idarapo ryabo kenshi uzayabona hirya no hino ku isi bayatembera n'abayamanika bashaka cyangwa se bavuga ko bari guharanira uburenganzira bwabo kenshi uzayabona ku birango by'udutambaro abakapiteni bambara ku mugabane w'Iburayi cyangwa se kuri nimero z'abakinnyi cyane cyane abo muri shampiyona y'Ubufaransa muri Ligue 1 ndetse no mu Budage aho uzasanga rwose bakunze kuba bakwirakwiza ano mabara ku ifoto ya mbere hariho ifoto irimo n'ubundi ayo mabara ariko hakaba hariho n'inyandiko ivuga ngo you are entering an LGBTQ TIQ freedom zone urimo kwinjira aho ubutinganyi buhawe amahoro rwose cyangwa se mu gace akamahoro ku batinganyi akaza kandi foto ya kabiri igaragaramo abazungu babiri ndetse n'umwirabura umwe nayo barimo bamanika iryo darapo ryayo umabara akaza ifoto ya gatatu bigaragara ko yaba ari kuri Marriott Hotel birumvikana ko yari azamuye ibiganiro benshi bahise bajya muri comment rero bandika byinshi nk'amatata Christophe ati RGBTI Rwanda ni community has today raised its flag to the Belgium embassy in city of Kigali in occasion of the international day against homophobia known as idaho ati rwose buriye nyine ngo umuryango nyarwanda n'undi hoze wahoze uteza imbere ubutinganyi none bamanitse idarapo ryabo kuri ambasade y'ababirigi mu mujyi wa Kigali bitwaje umunsi mpuzamahanga wo kurwanya homophobia uzwi nka idaho ubitwa ni hatari kwera aho ni kuri Twitter ati ariko niba ari ubujiji niba ari kudasoma ni ryari urwanda rwanze abatinganyi Rwanda supports LGBTQ big times ever since mwibagiwe pari yabereye mu Kiyovu club ba DJs bahatwitse se ni atari ndake witwa Tewoni yo mugabo ahubwo se ubu minister w'umuco ibi bintu arabizi kweri ko nziko hari ibiganiro byamagana ibi bintu bagiye byagiye bikora ni bagiye bakora ni views bari bakeneye noneho turashize pe nta gikwe ijana ku ijana I can't be single I can be single forever instead of joining LGBTQI ni umwanda bro aha ni mu Rwanda se uno witwa imbere heza naho witwa Mugisha Samson ati sha ntabwo imana yakangwa na bano babwa ba bagirana ibintu nk'ibyo ngibyo kabisa ubwami bw'Imana buri gihe buri hari gihe kandi intwarane ziza yanditse comment ifatanye cyane itanasobanutse ati ibi biteye agahinda nubwo babikora ntibabigaragaze ubu umwana wanjye nambaza nzamubwira ko iryo bendera risobanuye iki risobanuye ubutinganyi n'icyo uzamusubiza witwa Marte ati finally the devil is here Kaguta Museveni we need you and your saves yours ati amashitani yamaze kuba ahagera Museveni Kaguta turagukeneye kugira ngo utabare abawe no butumwa bwinshi rero bwagiye bukomeza kuba bucacana kuri ino tweet y'uno munsi cyangwa kuri ino tweet ino post ya no blame ya imuvandimwe witwa Kemnike
andi kubwitiranya n'abagenzi be bakunze kuba bakunda gucreate drama kuri Twitter. Uko biri Amadarapo yo yamaze kuba amanikwa bishatse kuvuga ko nta wabuhakanye n'ubundi umugani. Ese koko niba n'umuntu ashobora kuba yakora ibyaha bijyanye n'ibyo by'ubutinganyi ariko mu itegeko nta birimo, murabizi cyane Moses mu byo akurikiranyeho cyane ubwo n'umwe wa motion mu mategeko ibyo by'ubutinganyi nta birimo kandi rwose arabikora akanabyemerera. Ariko kandi no hirya no hino mu Rwanda n'ubundi nta na rimwe haravugwa itegeko rihanisha yaze rihanishwa aba bantu bakoze ibijyanye n'ubutinganyi. Buremewe ntibwemewe, igisubizo nawe uracyumva. Reka gushimira wakurikiye ino video kandi subscribe ujye ubana natwe umunsi ku wundi. Ngena igira ituze